Njyewe nkunda wowe. Bimeze bite wowe? Wowe Ko uhagaze aha ngaha, mwana? Shade, ntibuka uza. Uyu nguyu arashaka icyangaha. Man, wakomeje inzira zawe ko atari nari ntegereje ntawe. Wowe twavuganye wowe. Komeza wowe. Deni, reka nkubwire. Komeza wowe. Ubu nakuheza burundu ku buryo Uzashya numva hejuru. Impuzahanga. Nariza mva hejuru, washya hejuru. Burya zivuno ndagira ngo Mwaretse kurwana, ariko muri gupfa iki? Muri gupfa iki? Nawe se ugira uwawe? Nawe urihuta. Ugira uwakunigara. Ko kimeze gutya. Oya, mwirwana, ariko si ubwo muba muri gupfa iki? Eh? Niko muri gupfa iki? Wowe kuri kuza witerera mu bintu utazi, ubundi wowe urubahe? Ahubwo wowe uruwahe? Eh? Wowe uruwahe ko mbona isura ari shyashya? Ngenda umwana wo muri uru rugo. Kuva ryari? Kuva kera, data na mama bagishakana. Ego Mana yanjye, ndumva numiwe. Bagishakana? Wakuriye hano? Si wowe ufite amagambo menshi, ufite byawe. Erega afite amatsiko. Ninjiye muri kurwana, muri kunigana byakomeye. Wakuriye hano? Izina Mariza ni ubwa mbere ryumvishe mu matwi yawe? Mariza? Shit, kumva Mariza, ubwo siko ba Mariza ari benshi, ushobora kuba narumvise undi ariko atari bo. Bivuze ngo mwaransibye muri makenya. Hano urugo mwarugize urwanyu, mwigize intuza, byararangiye. Hanyuma wowe nyine urahamara iki? Basi so wanyibwiye. Kandi nawe ubwo ko nitwa Mariza, urajya nkubwire birenze ahangaha se? Aha ni iwacu. Wakuriye hano? Aha ni iwacu, wowe urahamariye. Okay, nanjye nitwa Yvonne. Urava aho ukajya he? Sam uramuzi? Iya. Sam ni umugabo wanjye. Nose kusetsa? Sam? Urumva bitangaje? Ngaho seka. Ese Samu yarongoye ryari? Samu we, mbwira ukuntu ukora igikwe, ari arimo? Arimo. Nese ubwo uri guseka, uri kumva bitangaje? Mbese kuki yaje kurongora? Nese si mu rugo umuhungu nkaba umukobwa? Oya, kuki yaje kurongora mu rugo rwa mukuru? Ibyo byayo. Ese ibyo birakaze? Ibyo ngibyo birakazera? Ngaho pasi, nyibwirira, nta kibazo nyine. Waje hano waje kudusura se pasi? Aha Samu nyine yaneye inda, nanjye ndaza ndamubura, nza mushakisha musanga hano, menya ko hano ari haba. Yaneye inda. Urabizi neza ko iyo nda ari iya Samu? Ese uri kumva ndi kubeshya ngo bimarire iki? Ndabizi neza ko ari iya Samu. Neza pasi, yakagubaza hagati yawe na Samu ninde wakuye wabwiye undi ngo tubikore kugira ngo mwana? Kubera iki? Isekere. Ninde wabwiye undi ngo tubikore? Niwe wabimbwiye. Nawe ukuramo urateka. Nakuramo se? Si umugabo wanjye? Ngaho eregaho nakuramo, ese twari kubikora nambaye? Nese uriya mwana ugana kuriya koko, ariko mwagiye mugira Ese muyaye muvuga ko ari umwana? Kuba ari mugufi kuriya bivuze ko ari umwana? Mwagiye mugira impuhwe mwana, ntabwo ndi kuguseka, ndabizi bibaho. Kandi mbona wasetse, ariko buriya Samuzi imyaka afite ni mukuru, we nta makuru ufite. Isekere, ntaribi nawe bazaguseka. Shabana, reka nigire mu cyumba, ibyacu ntabwo bivamo gusa. Samu ntari bunyire. Ujye he? Mu cyumba. Umva, unyinjirira mu cyumba cy'umugabo wanjye we. Reka ye. Kiriya cyumba ni icy'umugabo wanjye, ugiye kucyinjiramo se mu buhe buryo? None Samu! Samu! Winyinjirira rero mu cyumba ukuntu cy'umugabo. Nterera icyumba ari hehe? Araje, ba wicaye hano nyine gataraje. Ndakwiyamye. Hello? Deni, nahageze mwana wanjye. Ego, uzi umwanya wamaze? Cyane kuri mbabaye banguke, narambuye guhagarara. Sawa. Mariza. Eh Mariza. Wansuhuje. Sha wansuhuje. Hanyuma zitewe n'ibiki wowe? Sha nta binteye ahubwo nuko mubonye numva nshaka kugusuhuza. Guseka byarashize se wifuje ko nagusuhuza noneho? Biriya nyine ugomba kubyirengagiza ni akari gaciyemo gusa nyine ndagusaba imbabazi pe. Narakubabariye ariko Warambabariye. nta n'ikibazo kirimo. No, ndabyishimiye cyane niba warambabariye baze kuki wanze kunsuhuza. Ntabwo bindimo kandi ndakeka gusuhuzanya atari agahato. Ariko ni umuco wa kinyarwanda gusuhuzanya ntabirenze. Ubwo tuvuge ko nta muco nyarwanda ngira rero. Simbizi impamvu wanje kunsuhuza gusa nyine wenda kuba naragusetse hariya ukaba warandakariye ndabigusabira imbabazi mbikuye ku mutima pe. Nuko nseka byonyine harya nta bindi bakoreye. Ya byose nyine ndagusaba imbabazi. Ngaho komeza wigendere njye nta rubanza ngufitiye aho pe nta na rumwe. Okay, nyine ndabyumva uracyandakariye muri wowe sibyo? Ntabwo nkurakariye nakurakarira se kugira ngo ugende ntagiye nta kibazo mfite. Gusa nyine hari icyifuzo nashaka kukubwira. Bwira njyewe. Ya. Kuko kimaze iminsi kinkomanga ku mutima numva nshaka kukikubwira. Kubera iki se uboneye kukimbwira mu muhanda kuki utansanze mu rugo cyangwa ngo uzantume? Ya, impamvu nyine nkubonye hano nyine ikintu narindi kukubwira kimaze iminsi kinkomanga ku mutima pe. Numvaga nyine mfite icyifuzo cyo kukikubwira kano kanya. Ni igiki? Nuko umutima wanjye numva uremerewe. Uremerewe mu biki? Nuko nagukunze. Barimo baranagusimbura sibyo? Emwe yakunda Mariza. Ya. Bari izo nzozi ijya muri tuwarete ubinnye birashira. Ukunda njye? Ya. Ubwo se ukunda nk'iki? Nanjye ntabwo mbizi ntumvishe nyine mbyisanzemo muri njyewe. Ntabwo umutima agenda umubwire ngo mvamo. Mvamo ugwe ku gasi. Nuko mbwiye. Mariza ubona hano ntabwo ubu nanjye ndi muri rwa rwego kubwira ntabwo nakwiteza. Kubera iki? Ntabwo byakunda. Ariko nta kidashoboka. Ntabwo byakunda pe. Urabyanze. Mbona ubirakariyemo se gukundana ni agahato. Okay, wanza gukundana nanjye. Gukunda bigize. Uribuka ibintu byakubayeho? Nawe uje kongeraho ibyawe, uje kuntera ubwoba. Oya urabyibuka muri wowe. Ntaja ntabwo ngikangika. Ntabwo ngikangika pe, barakubeshye. Urabyanze. Umva reka nkubwire. Uzankunda byanze bikunze. Njyewe nkunda wowe. Bimeze bite wowe? Kuko uhagaze aha ngaha mwana. Shade ntibuka uza Uyu nguyu arashaka icyangaha. Mani wakomeje inzira zawe ko atari nayo ntegereje hano. Twe twavuganye wowe. Komeza wowe. Deni reka nkubwire. Komeza wowe. Deni reka nkubwire. Ase mwaretse mwana. Mari uzankunda wanga wabyemera. N'undi munsi nzongera kugusanganira nawe gatoya. Nzakurya roho na black shume yanjye. Deni wowe. Shikora mani komeza inzira wari ugiyemo. Mwana kurakaye. Siko yakoraga icyanga. Hari abasanze anywemo iyo kotsa ariko uri. Ko nsanze mari kwitungisha urutoki. Ngo arankunda ngo ameze utabageze oya mwana garuka byemera. Maze utese. Sawa. Amoreza. Mba ntacyo bitwaye. Nari ngukumbuye. Thank you. You're welcome. Ese uko wanyuze ku muhanda bwawe? Natinze nahise njya muri gahunda zindi ariko nazo nazikwete kugira ngo ngusange hano. Bene wanyu mwari wanyishe se? None se ariko buriya ni uko mbujije njya kumukubita jido imwe. Ubwiza bambara kuzikiza. Ariko n'ubutaha tuzahura ntabwo birangiye none se ubundi mwapfaga iki? Kereka bari kubagira ngo nyine tugiye. Olivier? Olivier? Ese kudateka hano uyu munsi ntabwo turi burya ra? Olivier utangiye kwicisha umugore inzara. Olivier. Aye, sibagiye hano. Allo? Bimeze biteze? Sha, umva nkubwire pe, noneho ibibazo byavutse, ibibazo byabaye ibibazo. Ya nshinzi y'ishyano ngo ni Mariza, noneho mana, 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 mana! Umva, yabaye muzima, yarakize noneho, kandi aje ameze nka shitani, shayitwani ivuye ikuzimu. Sha, ni ukuri ntagize ikintu nkora ntucyazaza kikanyica. Ibaze ko yanize, araniga neza neza, numva ngiye guhera umwuka kandi musanze ahantu aba. Ibaze noneho kiramutse kigarutse muri runo rugo, ni ukuri pe cyanyica, cyanyica. Mana, banza cyanacyuhiriza ubuto kikabumenaho, cyangwa nyine yabaye umugome mu buryo utakumva. Ntabwo ari Mariza wundi wa kera. Ahubwo reka nkubwire, uko byagenda kose njye mfite igitekerezo: ngomba kugira vuba vuba hashoboka atarantanga, kuko aramutse antanze nta miyaga na mike yashyiramo habe na gatoya. Ni ukumwikiza hakiri kare. Mfasha rero nyine, ndashaka ko umfasha. None se urumva njye nakwifasha gute? Njyewe nyine ihangane duhure, umpereze nyine, umpe gahunda turi ukuntu tubigenza hakiri kare. Mbabarira rwose, duhure aka kanya ahubwo ubu tuvugana, kuko sinshaka gutinza ibintu mu nzira. Sawa, reka mpite nze. Ndaje rwose, ubu tuvugana. Samu. Ariko nawe urusaku Se wari wagiye? Umva, icara hano. Iyo uhamagara umuntu Umva, icara ngo ntabwo amakuru, ariko se ubundi wowe uhorana umushiha. Amakuru se ameze? Uhuye n'umugore wa mukuru wawe? Ajya hehe se? Ntabwo muhuye? Ntawe mbonye. Kandi avuye aha. Avuye hasi agiye hehe? Agiye he? Mbese ujya aho agenda hazi ko nshaka kuguha amakuru. Amakuru se ameze ate? Ntabwo muhuye? Ntabwo duhuye, nta n'uwo mbonye. Uravugisha ukuri? Njye naringiye hariya hirya, sinzi utwo naringiyemo, ntabwo mbizi. Mbega umugore sha, waramumbwiraga nkagira ngo uri kubeshya. Uzi plan afite? Uzi ibintu ari gupanga? Umva, yari yicaye hano ngaha mu ntebe, ndi mu cyumba, ibintu byose yavuze nabyumvise, ibintu byose ari gupanga nabyumvise, yari ari Ubwo kuvugira rero kuri ntiwumva. telefoni, uri kumva? Akazi mukuru wanjye yaguha utangiye Umva, yari ari kuvugira kuri telefoni avuga ngo Mariza ngo yarakize, ngo ariko ngo yagarukanye ubugome, ngaho ngo agiye ngo kumutanga, ngo arebe ngo ikintu ngo akora, ngo kuko ngo we namutanga ngo azamwica, ngo rero ngo agiye kumutanga. Ngo iki? Uzi ko uriya mugore koko bamuvuze ukuri? Ngo namutanga azamwica? Wee! Umva, yari ari kubivuga, ndi yarangajya apfungura kugi gake gake, azi ko natari kubyumva. None se akubwiye ko agiye hehe? Indeze? Wumvishe nyine avuga ko agiye hehe? Mbese njye ndabizi ko uko asohotse avuga ngo umva ngo ndaje, avugira kuri telefone, uwo bagiye guhura ndamuzi. Ahubwo ntabwo yaba agiye kureba, ntabwo yaba agiye kwa Denira, akaba agiye guhunguberanya noneho Mariza? Ndabizi. Uzi umujinya afite? Umva, yicaye hano ngaha mu ntebe ari kubivuga, avugana umujinya, avugana uburakari, ngo Mariza ngo yarakize, ngo ibiki n'ibiki, ngo aherutse ngo kumuniga, ngo ngaho ngo sinzi. Umva, uri kumva nabirimo neza. Ahubwo Kandi wowe uba wagiye. None se ko nari ngiye hariya hirya? Ahubwo ubwo ngubwo nanteye n'ubwoba. Ubwoba se bwe nyine ugomba kubugira. Mana yanjye, none se Mariza yagiye he, ko numva ntazi ukuntu mpisemo? Ntese njye ndabizi? None se ntawe uri muri iyi nzu? Wapi. Si ubwo ngubwo ntabwo yaba yagiye kwa Denira? Wenda Cyangwa yagiye ku byashoboka, gasoko. Simbizi, ndabizi se? Nshakira telefone tumuhamagare, tumuburire nyabone kuri mugore badahurira mu nzira ngo anamuhungubire. None se kubera iki telefone ntazo wazanye? Ahubwo se ubwo n'iziri mu cyumba zose ra? Genda uyinzanire Umva, kangira- tumuhamagare, wabona amuhungubiranyije. Mariza, ngwino hano nkubwire. Icyumba cya Samu n'ingirwa musheriye ko ndeba wakibasiye mushaka kugituranamo mwese. Karumva ari ingirwa amashanyarazi kirimo kirakubabazamo. None se uragiye kuvogera urugo rw'abantu b'umugore n'umugabo, nubwo nabo wenda nabyo byabo ntabyemera neza, murafatanya icyumba gute? Aha ni iwacu ariko ngomba kwinjira aho nshaka, ubwo nicyo cyo nari mvuye gukoramo. Wafashe icyumba cyawe se? Urugo rwabaye rutoya ku buryo mugiye gusharinga icyumba kimwe, abantu 10 mwese mu cyumba kimwe. Mbwira icyo nguhamagaye winyenza, umbwira ubusa. Ubwo ndi kukubwira ubusa. Ngeze ubwo uri kuvuga iki? Ubwo se nta soni ufite ahubwo zo kuvuga ngo ndi kukubwira ubusa, urifashe. Ugiye mu cyumba cya Samu, umuntu w'umusore afite umusheri basigaye bagumanamo. None se ubwisanzure bwabo bwawe ubuhe uri kujya mu cyumba cyawe? Wabuze icyumba muri uru rugo? Hari abo nsanzemo se? Wagiye mu cyumba cyawe se? Ese ubwo hari icyo nari mvuye gukoramo hari? Icyo waba ugiye gukoramo cyose, icyumba cy'umuntu kiba ari purive. Hari igihe wasanga batereye ibintu byabo hejuru, imyenda biki byose, byaba byiza ugiye gukoresha icyumba cyawe. Ukareka gukoresha. Nabyumvishe mabuja, ntabwo nzasubirayo. Icyumba cyawe ntigihari. Ko nabyumvishe urabaza iki? Ngaho mbwira ikindi. Uzi ko wumva usigaye ufite ubushinzi n'ubushyano. Uragira ngo nkubahe se nguhe ibyo utampaye? Maze kubyimba. Nabyimba zora ngana nawe. Maze kubyimba. Ariko rero umwe barabana nawe njyewe. Nose kumva uko kubyimba kwantwara iki njye? Ku buryo uza wigize gutya, ibintu byose ndavuga ukavugira hejuru ugasakuza, ibintu usigaye warigize ni ibiki? Nta kindi usigaje se? Ikintu usigaye waribonyemo muri iyi minsi. Ushaka urya imenge. Ibyo bintu kwizamura ukigira gutya, ukikwega ukamera nkaho rwose wafashe isi ugafata n'ijuru icyarimwe. Wasoje ngende. Ntabwo bizaguhira. Wasoje ngende. Ko numva uri kwihuta ariko. Ambwira. Umva arankubwira. Bwa nyuma na nyuma sinshaka kubisubiramo. Ubyumve neza, ukurugutura amatwi, ubishyire mu bwonko, mu bitekerezo, mu maraso, mu misokoro no mu magufwa hose. Ndakwiyamye kuri Deni. Deni nanone. Nawe urumva ushaka kumugereka kuri Olivier n'abo bandi banditse ntazi ubwoko bwawe. Ntabwo bikureba, icyo nshatse kubera ko Deni ni uwa Nina. Deni ni uw'umukobwa wanjye. 1 2 3 4 5. Deni agomba kuba uwa Nina no marawati. Ushingiye kuki? Umukobwa wanjye amukunda. Kandi agomba kumutsindira uko byagenda kose. Rero wowe ugenze gakeya. Yego. Ugabanya akaguru. Ikibazo ari uko rero atamwemera, muba mwihoma bihomoka bite bya. Atamwemera se kuko umurusha ubwiza? Kibazo ni kuko umurusha ikimero. Nimba ari mwiza se kuko yihoma kuko adashaka abamukunda. Arihoma. Atihoma. Arihoma. Ubwo se wihoma ari wowe nawe ninde wihoma? Waza kuba mu rugo rw'umuntu mwize mwikuruho mwikurubanganaho akabura kugira akarangamutima gakeya. Ari ushobora ko nihoma. Utihoma. Wagiye kumara y'imyaka n'imyaniko utari kumwizirikaho. Noneho ubwo uvuye rero reka turebe ko azaguhitamo. Ubu se wowe yaguhitamo aciye kuri Nina. Ikamwibira kandi kabana. Azace kuri Nina agafate wowe. Ndi kwitegura ubu tugiye muri siporo. Rero ubizi. Ugiye muri siporo? Ugiye kumwizirikaho nanone. Njyanye nande? Na Deni. Ko ataje kukureba. Ubwo ugiye kujya kumwikurubangana ngo tuje gukorera siporo. Mwajya muri siporo, mwagira ibiki byo mwakora byose, mwajya mu ijuru, mwajya ikuzimu, mwajya hehe, Deni ni uwa Nina. Reka nanjye nkwibira akabana, ibyo wibwira byose. Niyo napfa niyo najyahe. Cya kijori cyawe ntabwo cyakundana na Deni. Kubera ko ukirusha ubwiza. Nyine nakubajije nimba ari mwiza kuki yihoma. Yihoma guteze? Ahubwo wowe wihoma, waragiye ujyayo, ugumayo, muguma hano, umuguma hafi kugira ngo ukomeze mwiyegereze. Abasore bose barabamaze, urimo urabona utazabona umushaka. None utangiye kuza. Umukobwa wanjye ntabwo yabura umushaka. Aha, okay, uzamure umwitegereze neza, urebe ukuntu ameze, urebe ukuntu asa, igihagararo cye. Ntabwo yabura umugabo we. Barungabanya w'umuntu, ngiye muri siporo, ubuze n'ikindi. Njya nzane igisokozo n'inkweto. Ntumbujije kugenda. Iyo nzanira igisokozo n'inkweto mbe mpambura bino, ntabwo najyana kino kigofero. Haguruka, mama yanjye, kujya kuzana igisokozo n'inkweto.